umugabo arefa wanjye rero muri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane byabaye mu gihugu murabizi mama nyine aba infected icyo gihe icyenda kane yafashwe ku ngufu rero yanduramo virusi itera sida hanyuma naronkaga nari uruhinja rwawe ndandura byarakomeye cyane ku buryo numvaga nyine ubuzima ubundi nta kintu bumaze numva nkayandeba bambwira ngo uyu muntu noneho ni umuntu wagize uruhare muri jenoside twari duturanye uyu munsi rero Sharine umeze gute mu rukundo bihagaze bite harya ubwo bihagaze bite uyu munsi rero noneho ikibazo gikomeye mfite ari ufite virusi itera sida ntabwo yankunda kubera ko ikaze mu kiganiro inkuru yanjye twicaye muri Sante Park noneho twagiye ahantu heza cyane ni mu busitani ariko nanone hari inzu nziza cyane ahantu ushobora kwifotoreza ushobora no kuharara by'umwe kuhakuriye ubukwe ni Sante Park i Nyarutarama keza cyane ku bantu mwifuza kuhasohokera cyangwa kuhasohokana n'abanyu ni ukuri ni karibu duhaye ikaze by'umwe ko uno muvandimwe yitwa Shari Bitesi izina rye ndarihimye Ngori hinuri. Ngori hinuri nitwa Charlene Byukusenge. Byukusenge kugenda kwita Shari. Acyo twaye. Na gitoye. Nkagize sex. Singira gakumi. Uri n'undura gakumi. Akana gato cyane. Ya tubaha ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ku bantu mwifuza by'umwe ko kubana natwe mu buryo butandukanye by'umwe nko ku bantu bifuza kugurira hanze Rwanda nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Bushinwa cyangwa muri Dubai nkuko muri kuri kubireba kuri ekra zanyu akaba ari ahantu ushobora kuba wagurira by'umwe kwifashishe iguriro tugufasha kugurira by'umwe nko kuri Amazon, Alibaba, AliExpress byumvikane ko ku byo tujya tubona kuri internet kuri ayo maguriro byashoboka cyane ufatanije na iguriro bakaba bagufasha kugereza no mu Rwanda hagati y'iminsi 7 na 14 biba bikugezeho I swear byumvikane ko uraduhamagara ku izo 7781 8081 6061 80 iyo nimero iba no kuri WhatsApp ikindi nanone ushobora no guca kuri app yacu yitwa iguriro shopping ndetse no kuri website ni e2guriro.com icyo wifuza cyose yaba ari imyambaro inkweto imodoka amamashine amatelefone ibintu by'ama electronic bimwe tuba twifuza hanze y'u Rwanda nta mpamvu kugira ngo utume umuntu utazi igihe azazira sibyo Sharili niko bimeze ntabwo ujye wifuza gutumiza hanze y'u Rwanda wowe ujye ugana iguriro nzakubaza ubusobanuro burambuye ni ukuri cyane mbwira rero uyu munsi umeze gute nkuzi iby'umwe ko mu gutanga inama zitandukanye z'ubuzima reka nkwaze intumwe zote finally turabonanye ukuntu byari byaragoranye ariko turabonanye umunsi imeze neza ndishimye ko tubonanye twari tumaze igihe byaranze ariko uyu munsi birakunze rero umeze neza cyane ni iki kidasanzwe navuga ngo wishimira muri iki gihe cyose uriho iki gihe cyose ndiho muri iki gihe cyose ndiho ikintu nishimira ni uko nyine ndiho meze neza bigeze gukomeza ku nama ntanga z'ubuzima rero ndishimira cyane ko ndi mu Rwanda ndi umunyarwandakazi kuko ubuzima bwanjye iyo nza kuba ntari mu Rwanda bishobora kuba bwarabaye bubi cyangwa ntakiriho kubera ko hari ibihugu bidafata cyangwa se bitaragera ku rwego u Rwanda rwagezeho ku bijyanye na virusi itera sida yego kuki ukomeje kuri virusi itera sida ntabwo uriho wende iyo uvukiye mu kindi gihugu naho ibyakugize ingaruka bimeze gute impamvu nkomeje kuri virusi itera sida ibiganiro ntanga nyine bavuga kuri virusi itera sida njyewe nyine kuko nabikubwiye mbere kuko nabikuganirijeho navukanye virusi itera sida yego rero abantu benshi mu gihe navutsemo ubundi kwanza kugira ngo mvuke mfite virusi itera sida ni ukubera ko icyo gihe nta buvuzi bwari buriho icyo gihe mama wanjye nyine yarayanduye hanyuma kubera nta miti yabagaho arambyara nanduye aranapfa ndapfa ndi mutoya
rero mu Rwanda ubu ngubu nta muntu ugifayishwe na sida cyo giye byo byabaga ari sida ubu ni virus tera sida ariko cyo giye umuntu yabaga rwaye sida yego mu gihe ubu ngubu umuntu afite virus tera sida nda naho ndaza kuvugaho gato ariko ni intambwe u Rwanda rwateye ishimishije kandi tunashimira leta y'u Rwanda ukuntu ikomeza gushyiramo ingufu ubu ngubu kugira ngo umwana avuke afite virus tera sida biba ari uburangare bw'umubyeyi we nabwo sinzi ukuntu byagenda kereka wenda yarihishe nk'abajyanama b'ubuzima ntibamubone ntabwo biba byoroshye kugira ngo ubyare umwana ufite virus tera sida ecari reka tubanze tujye ku buzima bwawe ubundi wavutse bimeze gute muri famiye kugira ngo uvukane virus itera sida mbo mama wanje nyine nkuko bisanzwe yari umubyeyi ufite umugabo ari papa wanjye rero muri 1994 byabaye mu gihugu murabizi mama nyine aba infected icyo gihe 94 yafashwe ku ngufu ya rero yanduriramo virus tera sida hanyuma naronkaga naruruhinja rwowe ndandura abantu babyumve neza umwana umubyeyi yanduza umwana igihe amutwite igihe amubyara n'igihe amwonsa icyo gihe babishoboka kandi kugira ngo wanduze umuntu ntabwo bisaba ngo virus tera sida imaranye igihe runaka ahubwo noneho iyo ukiyandura ako kanya donc mu gihe cy'amezi atatu undi virus tera sida kugira ngo bayibone mu mubiri w'umuntu ni uko imazemo amezi atatu muri iyo minsi rero no kwa muganga bataratangira kwibona mu mubiri wawe icyo gihe uba wanduza cyane kuruta umuntu w'imaranye n'igihe kinini so rero byarashobokaga ko anyanduza ni mwubwo buryo nanduye rero nyine no ntabwo ugize wandura uvuka ntabwo ari iyo wavukanye donc umuntu avuga ko yivukanye kubera donc ni nk'aho ari ukubivuga nabi ariko nanone ubu iyindi nyito byita neza bavuga ngo nonse virus tera sida donc biba bigoranye ukuntu yivuga ariko ni gutyo nyine nayanduye rero nyine nyuma gato ya jenoside muri 1999 mama ahita apfa donc nta miti yabagaho kwa muganga niyo wajyaga kwivuza nyine bakabibona kuko nta kintu babaga bari bubikoreho bararekeraga nyine kugeza upfuye rero mama nyine arapfa hanyuma nkomeza mbaho nanjye ntabizi ko nyifite mbaho maze kugira imyaka ngira mama apfuye mfite imyaka ubwo hagati y'itanu n'itandatu maze kugira imyaka irindwi ndwara igituntu cyorezo cy'igituntu hanyuma banjyana kwa muganga nyine ndi kwa muganga barabibona ko mfite virus tera sida ariyo yatumye ngira icyo gituntu ariko n'ubundi nta miti yari yakabonetse babura uko babigenza n'ubundi bamvura igituntu ndakira ndataha ariko imiti y'igituntu iha umubiri wanjye imbaraga ku buryo nagirinze ngera igihe cyo kumenya ko mfite virus itera sida nta kibazo nari nongera kugira yego nabimenye mfite imyaka hagati y'icumi na cumi n'ibiri ubwo namenye ko mfite virus itera sida icumi na cumi n'ibiri mbwira muri icyo gihe papa yari akiriho papa wanjye we yapfuye muri jenoside yishwe muri jenoside yakorewe abatutsi mbwira umenye bwa mbere ko ufite virus itera sida muri ibyo rimeze bite umva nari umwana ntabwo wenda nigeze njya kure cyane ngo numve ari ibintu bikomeye ariko nahise ntekereza ko uko byagenda kose nzahita mpfa nka mama numvaga nta gihe kinini nsigaje imbere numva uko byagenda kose ubwo ngiye kubaho nubwo kwa muganga bambwiye ko ubuzima bukomeza n'iki ariko ko uko byagenda kose nanjye nzapfa nka mama gusa icyo gihe mbimenya bwo imiti igabanya ubukana yari ihari ariko badahita bayigutangiza bahitaga bagutangiza iyo bitaga bagitirimu bakazagutangiza imiti nyine izi ntaruka abasirikare bawe bagiye hasi cyane b'umubiri rero nyine numvaga ubuzima ibyo aribyo byose bufite igihe gitoya nanjye nzapfa nka mama wanjye yego kumva ko mama wawe yafashwe ku ngufu muri jenoside yakorewe abatutsi byabaye ibintu biremereye cyane gute kuri wowe shariri akicara ibyo nabimenye ndi mukuru maze gukura nabonye nibajije impamvu ari njye njyanye ufite virus itera sida kandi mfite abavandimwe uba mama wanjye yashakanye na papa wanjye papa wanjye nawe yari afite abandi bana bakuru bo yari afitanye n'undi mugore yashakanye na mama yari abanje gushaka undi mugore nkibaza ukuntu abo ngabo nta virus itera sida bafite bigahita binyereka ko ibyo aribyo byose papa nawe yari afite noneho kandi na mama yari afite undi mwana mukuru wanjye wa ndeze nyuma y'uko mama apfa
nawe bari yari yarashakanye na papa we mbere, papa we arapfa abona gushakana na kwanjye, nawe ari muzima. Nero nyine nkajya mpora mu rujijo nibaza ukuntu byagenze, nkumva sinzi ibyari byo. Nyuma maze kuba mukuru niga muri secondaire, nibwo nagize amahirwe kuba umuntu nari mfite yari mukuru wanjye, kandi nawe yandushaga imyaka mikeya nta makuru yari afite. Nibwo nahuye n'umutante umugore wa data wacu wahunganye na mama, niwe nyine wampaye estuari y'ukuntu byagenze. Yego, ukimara kumva icyo kintu cy'uko mama afashwe ku ngufu muri Jenoside yakorewe Abatutsi akananduzwa virusi itera sida, ndashaka usubire muri cya gihe umbwire ukuntu byari bimeze. Actually icyo gihe ntabwo byari bintu byoroshye, urumva ubundi kubera narezwa na mukuru wanjye ntabwo ibintu bya Jenoside nta bintu byinshi nari mbiziho. Yego, sibyo kubona nyine ndi imfubyi bakambwira ko impamvu n'imfubyi ari gutyo byagenze, nyine n'ubuzima butagenda neza kubera ubupfubyi. Urumva mukuru wanjye yari afite ya mama yapfuye mfite itandatu, we afite imyaka icumi ahita atangira inshingano zo kuba mama afite imyaka icumi, akagerageza nyine agafiringa ibyifuzo byanjye, nyine byari bigoye. Ubwo buzima nabonaga bugoye ariko simbitinde nkavuga nyine ubwo niko byagenze. Rero icyo kiyongereyemo noneho nahise numva bibaye too much, ndavuga kuba imfubyi ni kimwe, noneho bishe n'ubuzima bwanjye. Numvaga nyine ntabwo byari ibintu byoroshye, sinakubwira ko ari ibintu byari byoroshye, ariko buhoro buhoro byagiye bikira. Byarakomeye cyane cyane cyane, ku buryo numvaga nyine ubuzima ubundi nta kintu bumaze. Numva nkaya ndeba bambwira ngo uyu muntu noneho ni umuntu wagize uruhare muri Jenoside, twari duturanye ahantu papa avuka nyine twari duturanye. Icyo gihe ngeze mu wa kane secondaire nagiye ku primaire, mu wa kane primaire nagiye kubana na nyogokuru, rero twari duturanye. Nkajya mureba menya nyine ko ari we wishe abavandimwe, wishe abavandimwe ba papa ndetse na papa. Rero nyuma noneho banambwiye ko mama byagenze gutyo, ndetse mvuga buriya n'uriya arimo mu bakozi biri. Actually n'uwo mutante wampaye amakuru yanambwiye n'ababikoze. Rero umva nyine ntabwo byari ibintu byose. Wigeze umenya umuntu wafashe ku ngufu mama wawe? Waramubonye? Ya. Niwe washatse kujya kumureba byagenze gute? Uwo mutante yarabinganirije byose from A to Z kuko nari mukuru. Arabimbwiye ibintu byose ukuntu byagenze, nyine ambwira abo bantu abari bo, ambwira aho byabereye. Rero kuri uvuga umuntu uganira n'umwana mukuru amubwira ibintu byose, nibyo udasobanukiwe ukajya umubaza se ubundi se byagenze ubundi se kubera iki yamufashe ku ngu, ibintu byose nyine arabisobanuye. Waje kubona abo bantu wajye kubareba? Ubundi nabamenye mbere y'uko ubimenya, bakoze ibyo kandi bica abapfuye n'ubundi bose nibo babigizemo uruhare. Nibyo rero nyine barabikora bo, babasigaho uwo mutante na mama si babica, ariko abandi bose babica bo, mutante na mama babakorera ibyo ngibyo. Ukimenye ko ari bo batumye uyu munsi ufite virusi itera sida, wumvise muri umeze ute? Wumvise wakora iki? Hari ikintu rero buri kintu gikora, ubundi ibintu ubundi bajya bavuga ngo uvuga batarabona. Iyo ibintu bibaye byinshi buri kintu bikoraho si ibyo guceceka, kuko nyine utekereza ikintu wakora ako kanya ukumva nturi kugishyikira, uburemere bw'agahinda ufite ukumva ntabwo wabona ikintu ukora ngo bugabanuke, si ibyo guceceka nyine. Nyuma Imana yonyine ikazagenda ibyomura, ariko ntabwo navuga ngo nahise ntekereza ngo nakore, kuko uba wumva ikintu wakora n'ubundi ari gito ku byabaye, nyine ukabura icyo ukora ugaceceka. Muri urwo rugendo rwose rero cari byemeze bite? Cyakugoye cyane ukimara kumenya ko ufite virusi itera sida, noneho wavuze ngo byikubye kabiri ukumva ko wayandujwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi biciye muri mama wawe, byakugoye gute? Ikintu utagiye wibagirwa ni iki? Ikintu cyo ntajya nibagirwa cyane, ikintu cya mbere cyanzagamo ubundi nyine nkimbona turi imfubyi, navuze buriya nta kibazo dusigaye turi bake umuryango ntawo, ariko tuzabyara nyine umuryango ugaruke. Rero noneho icyo gihe muri icyo gihe namenyemo ko mfite virusi itera sida, bahitaga bakubwira ko utemerewe kubyara nyine kubera ko bigabanya abasirikare b'umubiri wawe. Yego, navuga ntibaze barabishe barababaze, none nanjye banyiciye ubuzima ku rwego ntanabyara.
mu byukuri icyo kintu nicyo kintu cya mbere cyari kindemereye kumva ko ntashobora kubyara nkibona kandi babantu bakoze bya bintu bya ni ikintu cyandemeye cyambereye umutwaro hafi hari ubuzima bwanjye bwose nibaga ni nari ikintu ntashobora donc ubundi ujya kubabarira umuntu kumva hari ibintu hari ahantu nyine utaragera ntibari iki hari agahinda ubundi kadashira nyine yego agahinda kadashira n'uyu munsi karacya hari kenshi ya hari ibintu byinshi ugenda ubona ukabona bikwibukije ibindi ukavuga ati iyo biba byaragenze gutya biba bimeze uko ntabwo rero bishira komera cyane cari uyu munsi rero navuga ngo uvuga cyane ko ufite virus itera sida watangiye kumva ko ufunguye iki kintu ryari ngo kugira ngo ntangire gufunguka mvuge kuri virus itera sida nabonaga nyine akato kari kenshi mu buzima bwanjye bwose nyine kuva mbimenye ahantu hose wageraga wasangaga yuta umuntu atakubwiraga ijambo rigukomeretsa yakoraga igikorwa kigukomeretsa donc ubuzima bwose ugasanga n'ubundi uhora wibutswa ko urwaye sida kandi nta ruhare wabigizemo cyane ko baba banavuga ngo umuntu arwaye sida ntabwo bavuga ngo ufite virusi itera sida so ndavuga rero njya gufata iyi decision yo kubishyira hanze nabonaga abantu bashobora kuba baha abandi akato ahari ari uko badafite amakuru donc ibi mbikora nko kugira ngo nte update abantu mbereke aho virus itera sida iri bitandukanye n'uko sida ya kera yari imeze ndi muri kaminuza nagiye kureba umuyobozi w'ikigo ndi kumusaba ubufasha bwo kujya kuba donc ndi kumusaba uruhushya rwo kujya kuba hanze y'ikigo kuko bitari byemewe ko abakobwa bajya kuba hanze y'ikigo mubwiye ko ikibazo ari uko nyine mfite virus itera sida nshaka kujya mbona uko nywa imiti nyine nyibikira abanyeshuri bose batayibona yego ntaje arambwira ngo ntago yabinyemerera ngo ndagira ngo mbone uko nzajya nanduza abahungu bose akubwiye gutyo ari umuntu w'umumama mukuru ntavuga ibyo aribyo byose si umuntu aranyanga ku rwego rwo kumbwira ibintu ibyo aribyo byose ntari ibintu atazi noneho aranambwira ngo sizabana nandi ndamumubwira ubwo se ntugiye kumwanduza nigiye kubana n'umwana w'umukobwa witwa Esther uvuga se Esther ko ari umukobwa ko tutazajya turyama na nzamwanduza gute ngo se simuzajya mwogera muri esimu imwe ngo ibasimwe ngo ibikinge ubwo ngo tugiye kumwanduza nyine aranamutorutira kugira ngo acike intege tureke kubana ariko umwana ko nari naramubwije ukuri nyine aremera turabana navuga rero wabona hari abandi bantu batekereza nkawe mpitamo ngewe kuba icyambu cyangwa ikiraro abandi wenda mbivuge abantu banyange ariko nibura abasigaye inyuma yanjye bazabe babayeho nta studio icyo kintu cyagukomerekeje kumva umuntu nk'uwo nguwo si kera amakuru menshi cyane arahari none kuri virusi itera sida yarangiza akakurenda bigeze aho ngaho akambwira gutyo kandi ari n'umuntu mukuru ari umuyobozi ariwe wakamfashije akambwira bene ayo magambo ndi umwana uje amugana naravuze ibyo aribyo byose wenda nyine byarambabaje kukanya noneho yahise anama n'urutonde rw'abandi bana bayifite ngo ubwo se kana koko bayirwaye ngo bo ntibaba muri hositeri ubona hari icyo babaye ndavuga rero icyambabaje cyane noneho si iryo jambo ubwo icyambabaje cyane ni uko ampaye urutonde rw'abandi bana abivuze ngo n'ubundi arabitanga n'ahandi ndavuga rero abantu bashobora kuba bafite ikibazo ka nemereye nyine ngiye nzabyivugire ku giti cyanjye hanyuma abandi barokoke icyo gihe muri kaminuza ntabwo wahuraga n'abandi bantu bakugaragariza ko bakwishisha bitewe n'uko bazi ko ufite virusi itera sida ukuntu byagenze n'ubundi ntabwo yambwiye gutyo ngo bigarukire aho kuko nyine yambwiye uko sinacika intege njya gusaba uburenganzira ku bamukuriye barabinyemerera nyine njya kuba hanze sasa rero ajya gusansibiriza mu barekuca ayabwa ati Charlene buriya arwaye sida rero ikintu cyanshimishije niba we cyarababaje simbizi yabibwiye abarekuca urumva kubera ni njyewe nize amashanyarazi abantu batwigishaga benshi babaga ari abagabo rero bo bajya bagerageje nyine kumva si kubera icyo abitubwiye ahubwo noneho baransapotinga yabona ntatendinze karasi akashaka kumenya kubera icyo ntatendinze kuki birangira ahubwo amasomo yanjye agenze neza we yaratekerezaga ko bigiye kubisagenda nabi ntabwo wicaye umubwira uti warambabaje wankora ibintu byasenye umutima wanjye njye numvise uburyo bwiza bwo kubimubwira rumwe narabuze n'intanga mesaje abantu benshi bagahinduka nawe akabyumviraho akabimenya akamenya ko ibintu yakoze atari byo kandi ko nyine akamenya apu ndetse natekereje ko wenda
ari amakuru adafite avuga ni reka muha makuru nibwo buryo bwiza bwo kumubwira ibyo yakoze atari bya kuremereye gute ukimara kumva kubwiye gutyo kabone tangiye kugenda guteza abantu utarabyifuzaga kubinamenyekana bya kuremereye gute Charles ubundi gihe rero kuba abantu babimenya numvaga nta kibazo mfite ahubwo icyo nge nangaga ubundi n'ubu ikintu nanga umuntu umvugira amakuru akayavuga nabi ba numva ikintu niba ukimenyeho basi ba ukimbaze nikubwire neza n'ushaka kukigezaho nkimugezeho neza wowe kumvangira rero n'imiti kuyihisha naravugaga abana nibayibona bazajya bahimba wenda niyo niyawo na poni y'ibiki wese abivuga uko abishaka rero we abivuze icyo gihe narababaye nyine ngo nkundi umuntu wese ubonye ibintu bigeze hanze kandi atari we ubyigerejeyo ariko ndavuga ke nta kundi nabigenza birambabaza ariko njyana umutwaro wo kuzamwereka ko byambabaje ngira icyo nkora atari ukujya gutongana nawe mu nshuti zawe mu bajene bagenzi bawe ntawagukorera akantu nawe akagukomeretsa kuko akenshi inshuti zanjye ubundi nazo zabaga zibizi kereka ubwo ari umuntu w'ahandi ariko inshuti zanjye ubundi ubwo nawe nazo zabaga zibizi muri karitsiye ho n'ibindi bindi muri karitsiye n'ubu mbivuga n'ubundi ntibareka kukomeretsa handi nyine umuntu aza mu rugo waba uri umuhungu bakagutangira ngo uriyahuye ngo si nawe ugiye guhita upfa donc ntabwo waba uri utuntu nyine bakora bakakwereka ntabwo wigeze kumbwira kwa kundi nyine ubwira umuntu w'umumama ukambwira ati runaka turi gukundana agahita akubwira ngo warabitinyutse ngo wenda agahita akubwira ngo ubwo na Gerard murakundanye rwose ufite donc akumvisha ko ari ikosa riremereye uri gukora rero baragukomeretsa ahari batanabitekereza ko bari kugukomeretsa ariko nyine ntibyabura uyu munsi navuga ngo abantu benshi barabizi ko ufite virusi itera sida hari abasore bazi kuguteta babizi ko uyifite bo batayifite baraza kakuteye siye n'uyu munsi na mbere kugira ngo njye iyo wambwira ngo urankunda ukibimbwira usibye no kugera kuri uru rugo kumbwira ngo urankunda mbona utangiye kunyamagazwa kenshi yego hata wabwira njye mfite virusi itera sida ukamenya ngo urakomeza cyangwa urareka kuntesha umwanya bikagenda bite urumva abasore usibye ko ubu bahinduye umuvuno ariko mbere yarakurekaga donc yagendaga gake gake ukazabona yaragiye ubu rero kubera nabigishije ko umuntu w'imiti neza abatanduza ubu noneho barahinduye nanabasaba n'ukuri ngo ibyo bintu babireke barahinduye uramubwira ngo ufite virusi itera sida wenda si kuri njye gusa ndavugira n'abandi uramubwira ngo ufite virusi itera sida kumva nta kibazo nyine mu muzinjoyinga kuko utazamwanduza ariko ntiyakugira umugore kuko ntiyajya gupresenta umuntu ufite virusi itera sida icyo ngicyo ntabwo kikukomeretsa narenze urwego rwo gukomereka ku buryo nsigaye mbwira abantu ngo amagambo mabi wumva ushaka kubwira umuntu ufite virusi itera sida ujye uze uyambwire ibintu byose wumva ushaka kuvuga uze ubimbwire hanyuma wa muntu w'umureke yibere w'amahoro kuko hari abantu bataragera ku rwego rwo kumva nyine yabasha kubaho n'ibyo bintu mubabwira uwo mutima ukawukoresha rero n'imana nabonye ariwo mwanzuro usigaye kuko ibintu byose donc nari narageze kuri rwa rwego no kunyura ku cyapa cyanditseho virusi itera sida mpita mbona nkomeretse kwa kundi kwa muganga bandika ngo iyi serivisi ngo hano ni muri consultation hano naho bafatira imiti igabanya ubukana nkahita mbona ndakomeretse mbona rero ntabwo ubwo buzima nazabubamo ndavuga ubwo igisigaye ni uko njyewe nivura ubwanjye hanyuma namara gukira nkavura n'abandi ufata umwanzuro ryari ntabwo byakugoye kugira ngo noneho wisanzure kuti ndabivuga ngiye gukira byarakoreye gukira cyane ngewe rero na mbere narabivugaga donc ngewe mu mutima mbabaye wenda nawe ndi no mu cyumba njyenyine nkarira nta muntu wigeze amenya ko virusi itera sida yampangayikishije ntawe habe na mukuru wanjye tubana ntawabimenye nagirana nahoranaga mesaje zo gukomeza abandi nubwo ngiye muri ngewe naba nshira nahoranaga mesaje zo gukomeza abandi kuko nabonaga ntawe ndi wo kubakomeza uhari rero kugira ngo noneho mfate initiative nari ndangije ngira ngo secondaire mbona abana benshi bo mu kigero cyanjye babyara kandi akabyara umwana wanduye kubera
ibikomere akavuga ngo nanjye siniyanduje n'undi bitewe nuko bamureza akabona n'ubundi ntacyo kubaho bimaze bigatuma n'umwana wavuka yanduye kandi yakamurinze rero ndavuga aba bana bafite ibikomere dukwiye kuganira tukagenda bikaba ari urugendo rurerure ariko basi nkarutangira kuko nta muntu ubara ngo ahere kuri gatanu ahera kuri rimwe wenda nintangira hazagira n'abandi bazi nicyo cyatumye mfata umwanzuro ahanini byari abana benshi nabonaga bari kuvuka banduye kandi nzi ukuntu kuvuka yifite bibabaza hari ukuntu wavuze ngo umuntu ufata imiti neza ntabwo yanduza nibyo umuntu ufata imiti neza ufite virusi itera sida ntabwo yanduza gute umuntu ufata imiti neza bapima ikizami cyitwa viral load bagasanga mu mubiri wiwe bakamuha igisubizo cyitwa TND hari abantu benshi batagisobanukiwe TND virusi ziba ziri munsi ya 20 ni ukuvuga ntabwo ziba zigaragara mu maraso baba bazishaka ntibazibone ntibiba bivuze ko wakize virusi biba imiti iba yarazuriye iyo urushije imbaraga zigashira ikagenda ikihisha ikajya mu kizu cyayo nyine ikagumamo unyweye imiti nabi zihita zimiritipuriya nyine zikaza ari nyinshi ntabwo iyo baguha icyo gisubizo ntabwo biba bivuze ngo warakize biba bivuze ko nyine virusi zashize zagabanutse mu mubiri wawe ku kigero cyo munsi ya 20 icyo gihe rero ukora imibonano mpuzabitsina n'umuntu utayifite ntumwanduze ukabyara umwana wawe ntiyandure nta bindi byinshi cyane ukanamwosa udafite n'impungenge runaka ubungubu mbere iyo bamenyaga ko utwite bashyiragaho protocole nyinshi bakaguha n'imiti n'ibiki ariko ubu yunywa imiti yawe neza yego ukagenda kwa muganga ukipimisha inda bisanzwe nk'abandi nyine bagukurikirana nk'undi muntu wese nta yindi condition ni ukuza kwipimisha uko bisabwa kandi ukanabyarira kwa muganga ukanakomeza kunywa imiti yawe neza icyo gihe umwana wavuka nta kibazo afite hanyuma ugakomeza kunywa imiti yawe neza nawe mwana hari imiti bamuha anywa kugeza ku myaka 2 hanyuma bikamurinda kwandura nta zindi protocol ariko ku babana bo umwe afite virusi itera sida undi atayifite nta wundi muti bamuha n'umwe cyari hari akantu gato cyane k'amatsiko hari abantu bajya kurya abana ubyumve gutyo yarangiza ngo kafite test rapide urumva utubwe ko virusi ngo yihisha mu mubiri ukuntu ati abantu ngo namupimye nta HIV afite nta virusi itera sida afite biba bimeze gute nk'umuntu wamubwira iki test rapide ishobora kuba yagaragaza ko umuntu ayifite cyangwa atayifite koko test rapide rero birashoboka ubundi irakoreshwa nyine iranizewe ariko birashoboka ko umuntu ufite TND umupima ugasanga afite virusi itera sida nyine yaragaragaje icyo gisubizo cyitwa TND nuko ziri munsi ya 20 birashoboka ntabwo ari kenshi ariko birashoboka ko ushobora kumupima ugasanga ari negative ukoresheje test rapide yego icyo gihe iyo ari kwa muganga bo bakora ibindi bizamini nyine bakabibona ko cyangwa we ubwo akabyivugira ko ari ku miti ariko izindi mpungenge nshobora kugukuriraho uwo muntu test rapide yakweretse ko ari negative n'ubundi mukozi w'imibonano mpuzabitsina ako kanya ntabwo akwanduza icyo mba ntashaka icyo mba mbabuza ni ukuvuga ngo aramwipimiye gutyo noneho wahise afata umwanzuro barabanye atafite igisubizo cyo kwa muganga kimwemerera ko ari negative icyo gihe mushobora kubana akakomeza akaguhesha ko anywa imiti akazayinywa nabi bigatuma akwanduza ariko ako kanya ukibona ari negative n'ubundi ntabwo aba ari bukwanduza hano hanze ishoko hari amacabira nyamishi ugasanga nk'umuntu yakwijeje ko adafite virusi itera sida mu gihe kwa muganga runaka wenda batamuzi bamupimye basanga ntayo afite ibyo ntabwo bikunze wenda kuba byabaho birashoboka byabaho rwose umuntu nyine bakamupima bagasanga nyine ubundi se hari amakirinika abikora niyo baba batabonye ari negatifu bakakubwira bakabibona ko ari positifu ariko bakabiguhisha ayo makato n'ubundi abaho sibye ko iyo bimenyekanye uwo muntu baramuhana yaba umuganga wabikoze n'uwo mupasiya wiwe bombi barabahana umurwayi bombi barabahana icyo gihe wenda hari ukuntu umuntu abantu bareba ku isura bakavuga bati kanaka ntabwo ashobora kuba afite virusi itera sida ikintu cyo bagomba kumenya ntabwo virusi itera sida igaragarira ku isura sinibaza ntabwo virusi itera sida ari igisebe ntabwo ari ukuba nitemye hano ngo tubibona ko mfite igisebe
virusi itera sida niyo mpamvu nyine nemeye gushyira ubuzima bwanjye hanze nk'uko babyita. Sida ya kera abantu barayibonaga kubera ko iyo waba uyifite nyine warwaraga igituntu ukananuka ukagashiramo ukarwara ibisebe ukagira ute nyine umuntu akabibona. Iyo ubu rero ubu ni virusi itera sida nyine uba ufite virusi itera sida uba ufite virusi mu mubiri wawe ugendana ntago ari indwara ntago uba urwaye. Iyo umuntu arwaye uba ubibona ko ari mu bitaro nyine cyangwa ubibona ko yacitse intege cyangwa ari ibimenyetso runaka bihari. Rero umuntu ufite virusi itera sida atandukanye n'urwaye sida. Urwaye sida uramureba ukamumenya ariko ufite virusi itera sida ntabwo wamumenya. Ikindi ntabwo ifite amasura ireba bivuga ngo ubwo uri wirabura ngo ntabwo nakuzaho ubwo ngo uri mwiza ngo ntabwo yaa nyine uko yandurira ahantu yandurira umuntu wese aba hafi yandurira mu mibonano mpuzabitsina kandi waba mubi waba mwiza birashoboka ko wayikora. Umubyeyi ashobora kuyanduza umwana we kandi ntaba azi ngo azabyara umwiza cyangwa umubi. Rero uko umuntu yaba ameze kose akazi yaba akora ako ariko kose inshingano yaba afite izo arizo zose birashoboka ko yaba afite virusi itera sida. Reka mbarize ku bantu batekereza gutyo nta muntu wajyaga kubaza shere uko tukubona usa uri mwiza ntabwo ushobora kuba ufite virusi itera sida. Hari umuntu uhita abikubwira hari nk'umuntu mujya mu rukundo ukamubwira ati nyamara njye mfite virusi nk'uko ukuntu usa. Oya nk'ukuntu usa ngo ntabwo bibaho cyangwa agahita akubwira niba abagabo hari ukuntu basetsa shaka agahita akubwira ngo ashanga nta kibazo iyawe nyitwari by dear nta mabara igira ngo ubwo ivuye kwa Sharene ngo nyine ngo iraba yoroheje ngo niba ivuye kwa Gerard ngo oya nyine ni virusi itera sida uwaba ayikwanduje uwo ari we wese. Nk'umugabo ukubwira gutyo iki gihe ugifata mute uravuga uti reka mureke wemba numva naramukubita mwemba mufitiye uwo wenda hari uwukujije akubwira nta kibazo nyine ngo tuzabana n'ibiki ariko nk'ukubwira ngo sha nta kibazo yawe nyatwara mpita mbyumva ko n'ubundi nawe ahubwo afite ikibazo gikomeye mfite n'inkoni namukubita yamusobanurira nyine amubwira ntago igira nyine amabara ngo uvuge ngo iturutse kwa Sharene iraba ari inzobe iturutse kwa Gerard iraba ari umuhondo cyari ikigina. Uyu munsi rero Sharene umeze gute mu rukundo bihagaze bite? Harya ubwo bihagaze bite uyu munsi rero noneho ikibazo gikomeye mfite ari ufite virusi itera sida ntabwo yankunda kubera ko abavuga ati abantu bahita babibona ko ubwo nanjye nyifite kubera ko abantu babizi nyine abantu kubona abantu batanze biba bigoranye kuvuga ngo ninjya mu rukundo nanjye abantu barahita bamubona ko ubwo nawe ayifite. None utayifite aravuga se nzamupresenta gute wacu wenda ubundi nari bumukunde nkabihisha ariko ubu iwacu barabimenye nimujyana bazahita bumva ubwo nanjye ko nanduye. Actually urumva ni ibintu bitoroshye ariko bigoye se ko bigoye Sharene bitwaye gute se ntacyo bitwaye ni ukuri ntacyo bitwaye nta kintu bitwaye azira ngazi bazageraho bakamenya ukuri abari kubyiruka bakazabona abakunzi njye nta kibazo ntabwo bishobora kuza guteza ikibazo cyo kwiheba kuki njye ntafite umukunzi kuki ntafite umugabo wenda kuko wabishyize hanze ntabwo njye numva ntekereza ko icyo gihe kizageraho cyo kwiheba nabanje kubitekereza ibyo bintu ndavuga nimba narakundanaga n'umuntu namubwira ko mfite virusi itera sida tugakunda nenda nk'umwaka cyangwa ibiri yagira akazatekereza ahubwo si uko mama njya amuganiriza nkumva byumva gutya nimumushyira azamwemera ukabona bivuyemo. Ndavuga noneho ubu abantu barabimenye wa mubyeyi we yatinyaga ko azabibwira ubu nawe yarabimenye nyine ndabanza ndabitekereza ibyo byose ahubwo rero njye ntacyo bintwaye ubwo nibinabaho gusa ubundi iyo wawe ahari aba ahari buriya azaza ariko natanaza kubaho gutyo nta kibazo nta kibazo wavuze ko washakaga kubyara uyu munsi meze gute zirambabariye gusa kubaho gutyo nta kibazo niba nkundira bakajya bakira mesaje zanjye bagahinduka wenda jenerasiyo iri inyuma yanjye yo izabiba mu buzima bwiza. Ubwo ntabwo waba waritangiye abandi ukiyibagirwa? Ntabwo niyibagiwe kuko mu bandi harimo abavandimwe harimo inshuti harimo
Aho rero ntago nibagira. Nshobora kwikunda njyewe nkabona umuntu nkunda abandi bose bakababura. Ubwo Rwanda rwabamo umuryango wanjye wanyine. Tuko. Rero abo bandi nibukunda nanjye burariza aba byakunze dafite aho mbere batante. Uyu mupira wanditseho ngo HIV and prevent it, hate HIV and prevent it, but not people living with HIV. Ah, okay. Bishatse kuvuga iki rero? Biravuze ngo HIV virus itera sida. Ngo hate HIV. Virus itera sida ndabikwemereye yange. Ni uburenganzira bwawe kuyanga ndanabigusaba cyane. Unayirinde. Ariko wikanga abantu bayifite. I know. Kuko natwe turi abantu nk'abandi. Dufite uburenganzira bungana nk'ubwo namwe mufite. So twebwe dukunde wange nta kibazo iki turimo cyangwa unakirinde uburyo bwose bushoboka kuko ntago tubikwifuriza kunywa imiti ya buri munsi ariko we kutwanga twebwe mwebwe mwayifite mwayikize tuyifite none utarigeze ugira n'uruhare rwo kugira ngo uyigire n'uwaba yaranabigize erega nta muntu n'umwe uba ufite uruhare none se ubungubu niko abantu bose bari mu gihugu ari amamanza ari n'amasugi n'umuntu wayanduye avuze ngo ahuye n'umuntu arayimwanduza nta ruhare aba yagize kuko abizi neza ko ari buyandure ntabwo yabikora nta muntu n'umwe rero wabigizemo uruhare kuba nyine ayifite wowe ukaba utayifite nta kintu umurusha kuba ugenda mu muhanda utwaye imodoka mugenzi akakora agisida wowe kaguma muri sefu ntago ari ukubutwara neza kumurusha so umuntu ufite virusi itera sida wimwanga basanga ikimurimo ariko w'umukunda yego ecari ni iki cyagushimishije kurenza ibindi byose mu buzima ikintu cyanshimishije kurenga ibindi byose kari byinshi ariko cyane cyane kubera urumva nakubwiye ko nasigaranye na mukuru wanjye ariwe mama wanjye famiye zose zimaze kumenya noneho ko mfite virusi itera sida bose baramutereranye ansigarana wenyine ari umwana nta kazi afite atarize kugira ngo njyewe nige mbese nta hantu ari rero nigaga mvuga ngo basi nibura mwana mfasha niga amashuri yanjye nayo wenda nayo nize ni make ntago ari ay'abantu babiri ariko nibura ubungubu nshobora kuvuga ngo hari ahantu nageze rero nshimira imana mba numva nyine ari ikintu gishimishije kuba ubu ngubu adatewe ipfunwe nanjye ngo avuge ngo naramuruhiye bigenda gutya na gutya none dore ankura umugi yaratonyotse rero nyine numva ari cyo kintu mu buzima umufata gute ntabwo mbizi ntabwo njye mbona ikintu mwita ntabwo wamwita mama kuko hari abamama batafashe neza abana babo ntabwo ari umuva ntabwo nyine mfite izina namwita ntafite igisobanuro nta na kimwe njya nkibura iyo mugezeho ariko nyine bibaho ubonye famiye ibanze kuko nyine bamenye ko ufite virusi itera sida byarabagoye we na mukuru wawe ikintu utajya wibagirwa muri icyo gihe ni iki ikintu ntajya nibagirwa mukuru wanjye niga muri primaire yego nigaga mu wa kabiri we ari mu wa kane ajya kuva mu ishuri nicyo kintu ntajya nibagirwa ajya kuva mu ishuri donka abo mu wa kane icyo gihe urabizi ko bigaga igitondo n'ikigoroba abandi biga bagataha yego rero ndagenda ku ishuri nyine nize ikigoroba mvuye mu rugo ahantu twabaga sindi buhavuge si ngombwa batetse nabibonye ko batetse ibiryo barabihisha barabibika ngo n'iby'abandi nyine twe ni bikeya nyine ntago bampaho ngo bikunde ndabyuka bari bashigisha ubushera kwa kundi buba nyine bakiri igikombe mfataho nyine nshyira mukuru wanjye nyumva ibiryo sibari bubime ngo mushyire kandi nabonaga abandi bantu bose bashyira abavandimwe babo ibiryo mfa kumushyira ubwo bushera rero bukiri igikombe noneho twigaga ahantu kure n'izuba n'iki biba amazi kandi nanjye nshonje mugeze imbere aho kugira ngo ngire ikintu mvuga ndarira noneho ndize ahita atekereza ko ubwo nshonje areba n'ubwo bushera muzaniye ukuntu bumeze agenda muri kirasi nka warananirwa kwiga yubika umutwe ku ntebe tica amuhamagaye ngo ajye gusubiza abona ntahari nyine ahagurukira hejuru atamubaza ngo wababye bite ahita ahaguruka arasohoka nyine kuva icyo gihe ntiyasubira ku ishuri nyine ariko ishuri gutyo sinjya nzibagirwa
nyine njya ndeba ubuzima barimo bwose ndavuga wenda iyo bitagenda kuriya abari mu bundi butarumwa nyine mba ndeba ahantu hose ari ahageze ahari mba numva ari njye wahamushyize mvuga wenda abari ahandi hantu iyo aza kwiga nanone yanze gushaka umugabo kugeza ndangije secondaire yego aravuga nyine utararangiza kwiga kereka wowe ufashe umwanzuro ukavuga ngo urivuyemo ariko utararangiza kwiga se ndashaka umugabo arabitegereza wakoranye ikiganiro n'uretse cyagiye avuga ngo tante we yamutwaye mu birongoranwa mpita mbyibuka nawe nyine yarategereje kugeza ndangije kwiga abona uwabyeyi ubahwa ndetse kuri yubahwe niko niyubahwe uyu munsi ubuzima bwe bwaraje yatangiye kwibona ya ubu biraho nyine yego bizagenda biza shale ngira niki cyakubaje kwinza ibindi byose tumaze kuvuga icyagushimishije niki cyakubaje kwinza ibindi byose cyambabaje mana yanjye ko n'ubacyo bwawe icyambabaje n'ukuntu mukuru wanjye yabaye disappointed n'umuntu nizeraga ko ariwe wakabaye yaramufashije ntari buvuge kuko yahita yiyumva ariko nyine nawe yari donc yakaba yari we ubu ngubu ndi gushimira yego ako niwe wamudisappointed sorry iyo munakubwe kuri mwiza wifata gute banumva ari injuga injuga kubera iki se banumva ari injuga pe kubera iki ariko ndasa n'imana buriya nibyo uri mwiza kandi n'imana ni nziza buriya ndasa n'imana wumva umusore wakunda ari umusore umeze gute cyangwa uwaza mu buzima bwawe yaba ari umusore weme uzanyemera njyewe nyine akemera Charlene uwo ari we yego akankundira umuryango kuko utakunda umuryango wanjye niyo purinsipe yanjye na mukuru wanjye mukuru wanjye iyo umuhungu yajyaga kumutereta wageragezaga buryo ki ubanza ukankunda kugira ngo yego utarankunda ubwo nawe wabaga utazamubona rero nanjye nyine utakunze umuryango wanjye buriya ntabwo nzi ukuntu byakugendekera mbese mbwira tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu uyu munsi navuga ngo ufite inzozi ufite kugira icyo wifuza kugeraho inzozi za uyu munsi ni izihe urifuza kuba iki urifuza kugera he kuba iki ufite inzozi nawe ufite inzozi byanze bikunze mbere y'uko tugeraho hose nyine wakomeje ubikomazaho ngo ntange inama abantu babimenye nkora ibiganiro kuri YouTube cyangwa yego kuri Charlene Janice rero wari ubuze kuyipine ngacyo bari bigenda bitakugira kugira ngo abantu bayibone so nkiraho rero yitwa Charlene Jane nyine ni urugendo rwa Charlene mbabwira nyine ubuzima bwanjye nibyo ntavuze hano byose mbivugamo mbikora nyine nkavuga nkatagiraho ngera nkazakomeza ariko nkanyuzamo nkazana n'abatumirwa nkanyuzamo nkasubiza ibibazo baba bambajije muri comment ikindi bakangurira nyine ko hari abantu baba bafite ibibazo nk'uwo muyobozi wambangamiye gutyo wambwiye ayo magambo iyo mba mfite amakuru numvaga mbanza nari bumurege nari bumutanga ariko ntabwo nari nzi ngo nabikora gute rero nawe ushobora kuba uri mu buzima umuntu ufite virusi itera sida rero ndikubwira mutajya wani Gerard ndikubwira ushobora kuba ari mu buzima akandamizwa umuryango we umukandamiza baramuhaye isahane baramuhaye igikombe cye nyine bumva ari umupfu bamutunze nk'umupfu umuntu wirirwa kubwira ngo uri ikibore ufite iki hari umuryango udushinzwe ikigo urugaga nyarwanda rw'abafite virusi itera sida LLP please urabahamagara kubahamagara n'ubuntu ku murongo utishyurwa 12 45 bakagufasha aho waba uri hose ku kibazo cyose waba ufite ku bijyanye na virusi itera sida so ntihazagira abantu bongera kugukandamiza ngo bakwicire inzozi uri umunyeshuri ngo umuyobozi w'ikigo kuko bagiye babikora benshi si nyanya nyine babikorewe akamutoteza bikarangira uvuye mu ishuri akaba kwicira inzozi so inzozi zawe njyewe rero icya mbere ni uko abantu bagira apudete nyine kuri virusi itera sida
ntihagire abantu bongera kubaho ubuzima bwo kwibaho yihishe ajya gufata imiti yihishe akajya yumva nyine ari free kubera ko azi uko nahura na Gerard atari buvuga ngo ni ikibore. Mbibutsa ko gufata umuntu neza ufite virusi itera sida ni inyungu ze ariko nawe ni izawe, kuko numufata neza ntumuhakata akanywa imiti neza urumva n'inyungu zawe, kuko umunsi muzaryamana ntazakwanduza, ntaryamana n'inshuti yawe cyangwa umuvandimwe wawe ntazamwanduza. So ni byiza kuri we ariko ni byiza cyane kuri wowe no ku nshuti zawe no ku bavandimwe bawe no ku gihugu muri rusange. Rero iyo niyo ntego ya mbere, ni uko abantu bagira update kuri virusi itera sida bakayisobanukirwa hanyuma bagafata bakareka kwanga bakanga ikiturimo ntibange twebwe. Yego. Ya ibindi ku buzima bwanjye bwite rero tumutekinisiye mu mashanyarazi, nshaka kuba enjeniyeri ukomeye mu mashanyarazi. Ibindi nk'abandi bakobwa bose ni kugira umuryango. Yego. Ako kantu akudusoreje Why not? Ngomba kumusupportinga muri icyo gikorwa, wenda agiye afite HIV hari uburyo nabashe kugira kure, wenda sinyifite hari uburyo ushaka gusupportinga wenda abandi kugira ngo babashe kuba bagira aho bagera, kuko nabo ni abantu nk'uko ukunda kwivuga. Dutange nimero ya telefone yawe. Nimero yanjye ya telefone ni 0785 41 56. Yego, maze no kwibona by'umwe ku muri comment ya hepfo ndetse n'ikiganiro kimwe mu byo akora by'umwe kuri YouTube channel ye kugira ngo ubashe kuba wahagera. Shaganene wakoze cyane kubana natwe, Imana ikurinde kandi twishimiye kuganira nawe. Nawe wakoze kunyakira, nizere ko nawe usigaranye update kuri Rosterasi. Buragiye nayo nyifite, mbariza abandi. Murakoze cyane n'abantu bose bazareba ikiganiro, nizere ko muzatanga comment nziza, ni ukuri ntimuzanuke, nubwo niyakiriye ntagikomereka, ariko ntimuzanuke, ni ukuri. Murakoze. Urakoze cyane.